ndabashuhuje mwese aho muri kandi ndabifuriza umugisha w'imana ndagira ngo rero tubahe ikaze mu kanya keza ko kumva ijambo ry'imana uyu munsi turasoma ijambo tubona mu buhanuzi bwa mika igice cyaho cya gatatu umurongo w'abantu w'umunani hari amagambo avuga ngo ariko ngeweho nuzuye imbaraga n'imanza zitabera n'ubutwari mbihawe n'umwuka w'uwiteka kugira ngo umenyeshe Yakobo kubo igicumuro cye na israel icyaha cye urwandiko rwa kabiri paul yandikiye timoteyo igice cyaho cya kane umurongo wa mbere ndagutongera mu maso y'imana n'amaya Yesu uzaciraho iteka abazima n'abapfuye ubwo azaboneka aze aje kwima ingoma ye ubwiriza abantu ijambo ry'imana ugira umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye uhana uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibanezeza bazigwiriza bigisha bahuje n'irari ryabo kandi bazize amatwi ngo batumvira ukuri bazayoba bakurikiza imigani y'ibinyoma ariko woweho wirinde muri byose wemere kurengana ukora umurimo wo butumwa bwiza usohoza umurimo wawe wo kugabura iby'imana amen inyigisho y'ubushize twaganiye ku mpamvu ugomba kubwiriza ubutumwa bwiza niba warakirijwe impamvu ukwiriye kubwiriza ubutumwa bwiza umurokore wakijijwe impamvu ikomeye ukwiriye kubwiriza ubutumwa bwiza twabonye eshatu iya mbere twabonye ko ari itegeko ry'umwami yesu yaravuze mu butumwa bwiza uko bwanditswe na matayo igice cya makumyabiri n'umunani umurongo w'icumi n'icyenda abwira abigishwa be n'intumwa ze aravuga ngo ni mugende mugende muhindura abantu bose kubwiriza rero ubutumwa bwiza ni itegeko rya yesu umuntu akwiriye kubahiriza itorero rikwiriye kubahiriza kugenda kugenda abantu bakabwiriza ubutumwa bwiza niba warakirijwe ukaba wahuye na yesu nawe ugomba kumujyanira abandi nk'uko nawe hari abakubwirije nawe ugomba kubwiriza abandi icya kabiri twabonye ko abantu barimbuka ni benshi abarimbuka ni benshi kubera iyo mpamvu rero twabonye ko imana idashaka ko abantu barimbuka aho twishaka ko tubabwiriza ubutumwa bwiza bagakizwa impamvu abantu barimbuka habuze abavugabutumwa kandi twabonye ko iyo tuvuze abavugabutumwa ntabwo tuvuga ba bandi babiherewe inshingano nawe uri umubwiriza butumwa bwiza iyo wamaze gukizwa imana irakubwira ngo jyana iyi nkuru nziza icya gatatu icya gatatu twabonye ko yesu yaravuze ngo nitubwiriza ubutumwa bwiza imperuka izahita iza tumaze kubwiriza ubutumwa bwiza nitubwiriza ubutumwa bwiza abantu tukababwira imperuka izaza ni ukugira ngo rero tubwire abantu tubwire amahanga hanyuma namara guhindukira yesu imperuka ize uyu munsi ndagira ngo twongere tuvuge ibintu nka bibiri bituma dukwiriye guhaguruka tukabwiriza ubutumwa bwiza icyambere abantu b'abakozi b'imana buzuye umwuka wera babwiriza ubutumwa bwiza babwiriza ijambo ry'imana ni bake ni bake pe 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 cyane ndetse abahamagawe n'imana abemereye ijwi ry'imana abemeye kugenda bakajya kubwira abantu ubutumwa bwiza ariko ntabwo ari akugenda gusa hari umurinzi uravuze ngo ntiwitwaze umufuka n'ibitabo gusa ngo ugende ubyawe n'imana ukijijwe rwose wuzuye umwuka wera no kwizeranako abantu babyawe n'imana bavutse ubwa kabiri buzuye kwizera buzuye umwuka wera ni bake niba rero warakijijwe wowe shaka umwuka wera mwinshi imana igukoreshe ubwirize abantu ubutumwa bwiza tubonye umuhanuzi witwa mika atanga ubuhamya mu ijambo yavuze imana imukoreshe avuye ngo nuzuye imbaraga nuzuye ubutwari mbihawe n'imana yanjye kugira ngo mwire isirayire mwire yakobo igicumuro cye menyeshe isirayire icyacyi uyu mugabo witwa mika ni umuhanozi mwiza cyane wuzuye imbaraga z'imana arahaguruka abwiriza abantu ubutumwa bwiza ijambo rirabuze ngo yuzuye aruzuye abantu buzuye imana buzuye imbuto z'umwuka wera buzuye imana z'umwuka wera ni bake muri iyi si imana rero ni ni gushobozi ege nawe duhaguruke tubwirize ubutumwa bwiza icya kabiri twikoreye gutuma uhaguruka ukabwira abantu ubutumwa bwiza nuko abavuga ijambo ry'imana ni bake mu rwandiko twasomye rwa kabiri paul yandikiye timoto yaravuze ngo ubwirize abantu ijambo ry'imana kubwiriza abantu ijambo ry'imana muri iki gihe abantu bari kubwiriza abantu bitari ijambo ry'imana abantu bari kuvuga ibyabo twarabibonye mu nyigisho bushize muba philippe paul yaravuze ngo basigaye bashaka ibyabo ntabwo bashaka ibya christ abantu muri iki gihe bari kuvuga ibyabo ntabwo bavuga ibyimana ntabwo bavuga ibya yesu nibutse amagambo ari mu butumwa bwiza uko bwanditswe naruka igice cya kabiri gihe marike yazanaga ubutumwa azaniye abungeri inkuru nziza ngo yasanze bari mu mikumbi yabo abantu bahugiye mu byabo abantu bibereye mu byabo ngo bahuze cyane basinziriye cyane bibereye mu mikumbi yabo bahugiye muri ibyo nyamara hari inkuru nshya hari amakuru mashya yarazanywe nijoro kugira ngo bayajyane bayabwire abantu rero n'uyu munsi amakuru mashya aba arita yari kuyatega amatwi no kujya kuyabwira abandi ni bakeya muri iyi si abantu bahugiye mu byabo bahugiye mu mikumbi yabo naranatangaye abantu benshi bafite n'amatorero abenshi ni imikumbi yabo si iya yesu ni imikumbi yabo umuntu abiyoboraho akabiyoboraho ntabereke yesu akabiyoboraho ugasanga abantu babaye ab'umuntu ntibigeze baba aba bari mu mikumbi yabo rero iyo ni impamvu twire gutumage nawe duhaguruka tukabwira abantu ijambo ry'imana rizima ko abantu bahugiye mu byabo nibutse umumama witwa debora ahaguruka aje agiye kurwana kurwana n'abanyakanani yasanze imiryango hafi yose ya israel uretse umuryango wa Nafutari na zaburoni abandi bari bibereye mu byabo arahamagara avuze ikondera abantu baravuga ati ni mpuzadutabare tugiye kurwana intambara y'uwiteka ariko abantu bari bibereye mu byabo nta wigeze aza abaje ni nafutari na zaburoni aravuga ngo abantu bitanze babikunze ngo bahaze amagara yabo bitanga mu rugamba rubahanamiye ngo ntibatinya no gupfa rero mwene data mushiki wanjye hagura ukubwiriza abantu ubutumwa bwiza tise nzahera he narabibuze ubushize uzahere aho utuye yosalemu yudayi ni mu nkengero z'aho utuye isa mariya ni hirya no kugera ku mpera y'isi imana yiteguye kugufasha no kuwushyigikira kuko biravuga ngo yesu christ ko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari kandi ikazahora iteka ryose imana igufashe imana igushoboze guhagura ukubwira abantu ijambo ry'imana ry'imana pani ibintu byo mu nsengero gusa mu nsengero gusa aho ya njya ndeba mu nsengero ukabona corali nka cumi n'eshanu ziraririmbye ugategereza ko hari umuntu uzihana ukamubura ndetse ubwo ubwo butuma ubundi bumaze iki bituma butihanisha abantu ubwo bumaze iki hagura uko ugiye kubwira abantu ijambo ry'imana ariko ikindi gikomeye ni uko abantu mu rusengero ntabwo mu rusengero hakiza haza abantu nyine bamaze imyaka nyine mu rusengero abanyabyaha barihariye hanze hariya mu migina abanyabyaha barihariye mu tubyiniro abanyabyaha barihariye hirya no hino ahantu hatandukanye genda ubabwire ubutumwa bwiza kandi Imana izabana nawe Imana iza umugisha tuzakomeza ubutaha wagira ngo dusenge Imana igufashe ariko nawe ushobora kuba wumvise ijambo ry'Imana utazi ubutumwa bwiza uyu munsi wakwakira yesu kirisito nk'umukiza w'ubugingo bwawe nawe ukakira iyi mano ubundi nawe ukazakorera imana kandi ukazabona ubugingo buhoraho reka tugusengere tugiye gusenga mu buryo bubiri tugiye gusengera umuntu wakumva ashaka gukizwa agatera intambwe agasanga yesu hanyuma dusengere n'usigaye wumva ko uyu muhamagara wo kuvuga wo kubwira yesu abandi utamureba nawe tumusengere turasenga mu gihe kimwe kandi imana irayobora amasengesho yacu mwana turagushimiye mu izina rya yesu humugishe ijambo ryawe mwana kandi umuntu wese wumvise iri jambo umufashe umufashe mu izina rya yesu ari izina ryawe arubyuka mu ntege nke yararyamyemo umufashe kugira ngo yinjire muri izi mbaraga agukorere tubyambaje mu izina rya yesu amen tuzakomeza ubutaha ariko nagira ngo nkubwire ngo komeze udusengeri turashaka ko ubutumwa bwiza bugera ku bantu benshi kandi abantu bakabyuka bagakorera imana murakoze imana umugisha